Bakunzi bacu mwiriwe, uyu ni umwanya w'ikinamico gororoka. Duheruka nasangwa na madamu we afite umushinga mu Rwanda. Ku rundi ruhande, akazuba arashaka guha Monsieur Ernest. Ese izabiteye ite? Mukurikira umukino. Akazi? Akazi nyine rwose cyitumva ni. Ngambira aho guri kumpingira. Aha, ahubwo uri umwana mwiza, umva nkubwire rero. Nurebe ira couple ya Ganza na Nadia iri mu kigo cyanyu bicaro gacika yahuruje abantu siyotse. Ni menya singanye imimerere cyane. Aha, ahubwo umva rero icyo nshaka. Ndashaka ko bantandukaniriza. Hanyuma se ngiye ibyo bimarira iki? Hari wigeze kubwira ko uri bogari. Ndi bogari se? Cyane rwose umuntu umva. Kabisa, uri igihungu cyiza twe. Umva ahubwo nyemerera we gusa. Ndabyemera ariko ugomba kuma cash. Si kibuze muri boutique rwose ni ifuru hano. Ifuru iramena amafaranga buretse gato. Bitakana? Mes. Amakuru? Ni mes. Bagutumye iki mu rugo? Bano mu mugati. Aha, ngama amafaranga. Gachira. Kose. Sawa. Aha, umva dukomeze abaturogoye rero. Umva rero nkubwire nyine. Wowe mbwira niba ubyemeye. Ndabyemeye ko nanjye ndashaka amafaranga. Ariko mana we. Hani furi ramena umva yizwe ifaranga si cyabuze rwose kwa kazu. Habwo mbwira ushaka ngahe? Ndashaka amafaranga 50,000. Wewe uragoranye rwose umva nkubwire rero kugira abone ko ndi seriye. Ndaguye 70,000. Aka kanya kugira ngo ubone ko noneho nari gukina ntari umunyeshuri mugenzi wawe ndaguha avance 20,000. 70,000? Hari icyo utumva se? Ngaho nta kibazo. Ndabatandukanya ku buryo umuzaza wa n'undi akumva ari kumuntu ukira indagara. Aha, nibyo nshaka. Nu, Tiorele ntabwo zingiye none mana yanjye kuva namara kwihaniza akazuba na kabuto sigaye numva byari yongereye ntabwo abashobora kubyumva erega shirinda gukunda se wowe ntuvu bibona ngaho niba umunda gahorira mbibone basi ariko shiri wajye ureka kumpagata ndire ntiwambwiye ko umuntu w'umugabo atajya arira asa nawe warabyibagiwe ese ubundi shiri wancurangiye koko wancurangiye ko noneho turi mu bihe byiza cyagiye tutari tumeze neza dufite n'ibintu by'imijinya ariko noneho uyu munsi meze neza ni ukuri ncurangira kugucurangira gusa icyo nicyo ushaka mukunze umva mbishaka reka nze mbikore njye Ganza narihaye nshuti yanjye nyumva neza sinkiryama sinkigoreka sigishyira uturaso ku mubiri rero urukundo rw'ikirwa nsonze kubera wowe imbere y'umutima urasaba yanga twaba ku mwuga sendera umutuzo guhorana nawe bimbere umunezero kumukunda byahebuje shiri urakoze cyane ndishimye ni ukuri ndumva bimagije koko se hambere ni ukuri ndumva ari ibyo pe urakoze cyane cyane mukunzi ahubwo egerayo n'umubere ndumva misengira ubwuzu ubwo ngo mfite
Neira bite? Ni byiza. Oya samakuru. Shangi amakuru n'agari meza pe. Wabaye iki se kandi? Nse kubizi neira igiye duherukana nakubwiye ko ngukunda. Urambwira ngo uzansubiza none nategeje igisubizo narahebye. Wambashije kumerwa ngo kunkunda. Sha. Gusa nyine. Nyine. Nasanze bitashoboka. Kunywa mu rukundo kandi ndufite. Aha, simba se neira ibyo ni sawa rwose. Ahubwo urakoze ngansuhuza. Urukundo ni rwogere. Yewe data we. Sha kuva munyana yahabwa umugisha mu bandi bakobwa bose agakundwa na kamukamu. Ernest Padri akifasha umukobwa arangiza akanamusoma. Ariko kamukamu wagire kakwiye abandi bantu. Ese bino none ibiki ndi kubona? Ese shuri bagushaka yeki? Ariko kamukamu ndakwiyamye. Sindi na Padri ni randi Padri. Padri nta mubiri agira. Niba Padri umubiri yawe ugira Ernest tuzi. Ibi ni nka bya bindi tuzabona igare rihindutse indege rikaguruka. Ariko cyakore Ernest nubwo rwose rwose ukomeje nkushyigikira. Umva njya numva ngo ari abahungu bagonzwe n'inama. Ariko wowe iyakugonze shako yari ahaze na Kanyanga. Ese ko numva mu mwihaye? Ntago ari ukumwihariga. Ariko ubu ndumiwe ibi ni nka bya bindi nyine ngo imbeba uko yaba ingana kose niyo yarya ikinini cy'inguru bikangana birangira ari ipusi. Icyo mwakora cyose rero ibyo ngibyo ni ibibareba. Icya mbere cyo ni uko mukunda kandi nawe akaba nkunda. Niko kari? Karame papa. Ubu koko ntamaje soni mwana wanjye? Erega papa najya hano mpfa ko kunywa inzoga bimera. Akanakumira. Ngo nta soni koko? Papa mbabara sinzongera. Ubabarire? Ntacyo ndakubabariye mwana wanjye ariko ntuzongere kujya muri biriya bintu. Ese papa ko abandi bana tubasize muri gereza? Bariya bana se? Bariya nabo bihoreye baraza kubafungura ababyeyi babo nibaza bari bwumva ubutumwa bagenerwa na fande hanyuma batahana abana babo nta kibazo. Ariko papa Isimbi ko namubonye muri gereza asa nk'umuntu uri kuruka cyane ameze nabi. Garuka? Amaze igihe kingana iki aruka? Uno munsi yarutse n'ejo yararutse. Nibyo rero noneho reka nandikira fande amuganiriza ashobora kuba atwite. Isero dikuta rwiyambitse umutima nda kukuvamo habaye. Dati. Ese tuzi umutima umbwiye habaye. Dati. Mayira ari mu kaga. Ariko rudya rwose nawe urumutesi. Mayira asanzwe asinda, Mayira asanzwe agwirirana umubiri wose wuzuye mu kubera gutsinda. Mayira imodoka iri mu gongo. Oya, tugaho tugiye kwa muganga. Bagiye. Oya, Mayira wanjye oya, ntabwo uba mu gongo, ntabwo uba mu gongo. Bagiye nijoro kurimo kwikinira Mayira. Ntabwo ubeshye. Umvasi bunyengeje abantu reka nirebere televiziyo. Rero ko no Bobo rero urinze runo runo. Uri muri iki? Uri mu iki cyakazi? Uburyo ari kuri iki? Uri mu biki mana? Ntabwo uri kurako rero turi muri gereza. Iki se mana? Uri mu mana? Televiziyo uri kure buri kwirukura. Mana ndumva natse byatara ubwo nshakira ikintu wallahi none onda for mana. Ntambone ikintu wallahi. Ariko se bari wasaze mana? Hano ana ni kwa mama wari uri. Ako se bari? Ari gereka kugurita kugikuta ari kuva mana. Je ndumva natse ikintu ndi ya ura wallahi mana nshakira bari. Ntabwo mana cyakira. Abantu mutabara murengeza. Ke ni wowe? Njewe. Ariko cyo nuko ari iki cyagiye watubeshye. Kwara gutegereje turakubura. Turanywa turasinda. Nyuma yo polisi ziraza ziratujyana bamaguru bona nayamvuye muri gereza. Shiri mbabarira, shiri kamusobanurire. Cyagiye nyuma na tukimara gutandukana. Nese mura na papa kandi urabizi amafaranga twari kunywera niwe nayo nayibye. Shiri ngayi baziya mbona byari kutumira nabi kandi shiri urabizi kuri papa ari gisimba. Ubwo se shiri wabaye iki? Mama niwe waje kumfunguza yankubise arankubita. Ahubwo se sheri ko mbona wahise unananuka. Imfungure zo muri gereza se suzizi. Sheri basi nyemerera tujyane tujye gusangira ikivugo tuhano hepfo. Tugende nta kibazo.
Sheri wanjye, iyi ofisi nshyira yibona uteze. Ni nziza pe, biragaragara ko turenze. Abaturage bose baraza gumwa amaso nayo. Ya, sheri, ucecece. Abaturage ubu tubafashe gutya. Uretse gato sheri, numva ari umuntu uje. Karibu, muri sanga. Dore agatebe. Murakoze. Nitwa Hirana. Nari numvise hano ngo murankeneye cyane. Karibu rwose muri ofisi y'umushinga wacu. Nako wanyu mwebwe abaturage. Umushinga? Ngiye se Hirana, umushinga se... Ngo se murumva ngiye Hirana nafashe iki kuri uwo mushinga uteye ute se? Biroroshye. Umushinga wacu witwa Shibuka. Washinzwe n'uriya muzungu ubona ku ifoto yitwa Adam Sinolani. Njyewe na madamu nitwe tuhagarariye hano mu Rwanda. Icyo tugamije rero ni ukuzahura ubuzima bwa bamwe mu Banyarwanda batameze neza. Twafashe amakuru rero ko ari we wenyine ushobora kudufasha kubona abo bantu batishoboye twakorana nabo muri uwo mushinga tugafasha. Mu by'ukuri se ngo umuzungu? Mbese ubwo umuzungu agiye gufasha abaturage bacu kuzamura ubuzima bwabo? Twakize mbandoga rwasi we. Nibyo pe. Imana yabizeho. Ukene bwanyije kubushyiraho iherezo. Akaba ari nayo mpamvu ahisemo ko tuza gukorera muri aka gace tukareka utundi duce. Icyo dushaka kudufasha rero ni iki ngiki. Mu gushishikariza abaturage bose batishoboye kuzitabira ejo bundi ku kibuga cy'umupira igihe umuzungu azaba yaje. Akira utuduhumbi 200. Genda ubu twifashisha muri ibi bikorwa ugiye kuba ukora. Utuduhumbi 200 ni utwanjye njyenyine se? Cyangwa wari dufatanyije? Ayawe. Nakize kabisa. Mwiriwe neza afande. Mwiriwe neza amakuru yanyu. Amakuru ni meza rwose, ubucuruzi buragenda neza. Yewe. Ahubwo turanabashimira cyane rwose umutekano mwarawukajije. Aho mabandi rwose yaratugeze habi atwiba ariko rwose umva turabashimira kuri umutekano na police na police y'igihugu. Ni byiza ubwo umutekano umeze neza naho by'umutekano byo inshingano zacu na police nibyo rwose ni byiza. Ahubwo se buriya ko mutugendere se buriya ni amahorora? Ni amahoro nshaka umugabo bita Kabuto w'umucuruzi. Kabuto. Kabuto. Yego. None se Kabuto mumushakira amahoro? Ndamushaka ndagira ngo mumenyeshe ko. Kabuto se mama, polisi iramushakira iki? Naho ubutaha. Numve nk'ikivugwa, kora ndore nk'igikora.